n'abasohotse mu itorero rya Zion Temple barivumbura babaze kwivumbura bavumbura n'abandi ariko nibavumbuye benshi bamwe muri bo abadafite kumva no kumvira nibo bivumbuye bajyana nabo bagenda bafungura itorero aho bita muri amani gese tugafungura cace yacu Zion yose mu gihugu hose ama branch ya Zion yose ari turita twigarura natwe dufungure amashami yacu ahwanye n'izina ry'itorero ryabo hanyuma ariko uw'Imana yahamagaye bayaramuhamagaye Imana yaramuhamagaye bo barihamagara urumva Gitwaza arahamagawe bo barihamagara camanza bw'urukiko rwisumbuye rw'akare ka Gasabo rumaze gukorana ubushishozi bukitegereza bukareba neza pusi yahembu gasozi nyina wa mugani wawe ucyabaye inkuru inkoko yaraye hanze mucyabaye inkware ahubwo aba bantu ntabwo barebye kure iyo bareba kure bari kwifata ku mavuta yifataho yari kubageza kure ubu uyu munsi wa none bataye agaciro ibirego byabo nta gaciro kacyabatsinda nawe wafashe itorero ubutaka bw'itorero abushyira mu mazina ye mu yandi magambo ibyo ni ibyaha icyo ni cyakitwa kwiheshira n'icyundi hakoreshejwe uburiganya aho yaturishaga amaturo abakristo bagatanga amaturo ko bagomba kugura ubutaka bw'itorero bakuba ku rusengero bw'abakristo hanyuma hagurwa ikibanza mu mafaranga y'abakristo arangije kwiyandika mu mazina mu mazina yo kugite kiwe hanyuma rero nyuma biza kuvumburwa haza kuvuka akaduruvaye mu itorero habamo umwuka wo kutumvikana habe umwuka wo kutumvikana bamwe bajya ku ruhande rw'umushumba Jean Damascene abandi bajya ku ruhande rwo barwanya umushumba biza kuzana imvururu itangazamakuru ribyinjiramo yego igiheka cyabatsinda hanyuma rero nyuma yaje gufatwa arafungwa RGB yaje kubyinjiramo yinjira muri icyo kibazo imaze kukinjiramo biba ngombwa ko n'inzego z'umutekano zibyinjiramo baza gusanga umushumba atarakoze iby'ubushumba ahubwo yarakoze icyo bita ubujura hanyuma rero nibwo yaje gufatwa arafungwa nyuma yaho aza gufungurwa ariko kandi ubutabera bw'u Rwanda ni ubutabera bwiza burebera abantu bose icyarimwe hanyuma rero uyu munsi wa none hari hariho iburanisha ry'urubanza urwo rubanza rero nawe rwasubitswe rwashyizwe mu kwezi kwa 12 niho ruzaburanishwa mu kwa 12 urubanza rwa Jean Damascene hanyuma rero urabona ikindi twari twaje kumva urubanza rwa Zion Temple Authentique World Ministries Dr. Paul Gitwaza ndetse n'abamurega mu buryo abamureze ko yabahuguje ko bamweguje akanga kwegura ku buyobozi bwa Zion Temple hanyuma uyu munsi wa none rero urukiko rwisumbuye rwa Gasabo rwasuzumye nyuma yuko habayeho haburanishijwe icyo kirego uyu munsi wa none tariki ya 24 z'ukwezi kwa 11 ku isaha ya saa 8 niyo saha rero urubanza rusomeweho bigaragaye yuko ikirego nta gaciro cyateshwa agaciro ntago cyujuje ibimenyetso nyuma ya bara abapasiteri bajya mu bapasiteri batandatu bose bari bamurezemo ubu twaza kuza kuvuga yuko ibyo bari bafashe bitari byuje ibimenyetso cyangwa se nuko urubanza rwabo rwateshwa agaciro kubera yuko ubundi basanze aribo bari kuriganya uremewe ubutaka bw'u Rwanda bara yuko Apotre Gitwaza ni visioni founder wa Authentique World Ministries rero urumva niba Yesu yaravuye mu ijuru akaza mu isi akavuka kwa Maria na Yosefu bikitwa ko yavukiye mu isi ntabwo bifuze ko ahwanye natwe twese yavuye mu ijuru rero urumva niba Apotre Gitwaza Imana yaramuhaye umuhamagaro hanyuma nawe agahamagara abandi ntabwo bivuze ba bandi yahamagaye ko bamweguza mu mwanya Imana yamuhamagayemo rero Imana niyo yamuzamuye ntabwo azamuwe n'abantu ahubwo yazamuwe n'Imana hanyuma rero umunyarwanda umwe yaririmbye indirimbo aravuga ngo yonda nini muyimamayira aha muvunyi rero asobanutse kwikaza TV Rwanda tubahaye ikaze mwese kwikaza TV ku Rugendo TV Mano TV 3D TV hanyuma rero ariko jahadi navuye aha ngaha mboge ari mu ivatiri nziza twari turi kumwe jahadi twinjiranye mu cyumba cyo cyaho bibera hanyuma badusomera baratubwira rero bati umwanditsi aratubwira w'urukiko ati dore uko ibintu bihagaze rero
aba bagabo abitwa ba Bishop Jessa n'uwitwa Bishop Vuningoma Diedona n'abandi bangahe bajya muri batandatu bagira muri batandatu urabana basohotse mu itorero rya Zion Temple barivumbura babaze kwivumbura bavumbura n'abandi ariko nibavumbuye benshi bamwe muri bo abadafite kumva no kumvira nibo bivumbuye bajyana nabo bagenda bafungura itorero aho bita muri Amani guest house hano Kicukiro ni haruguru ya sonatibe gatoya bafunguye itorero bakoze stati yabo bafungura bakora stati yabo amahama agenga itorero ryabo doctrine z'itorero ryabo bihabanye kure cyane na authentic world ministries ugurumva bari bamaze kugenda nuko uvanga ibyo Gitwaza ahereho mbere yo bahise bavuga bati twebwe ibingana ngo tubyemere ntitukibishaka urabyumva atire tukibishaka ahubwo icyo dushaka tugomba natwe gufungura itorero ryacu hanyuma tukavidura Zion Temple yose wabyumvise neza mu kujya kwividura kuki batashinze ibyo byabo ngo bashyireho n'amahame abigenga n'ibyo byose babyihore bare Gitwaza ibyiwe naho bashinga ibyabo n'urumva noneho gushaka kwikuza Gitwaza abanyarwanda naririmbye ngiyo ndanini muhima mayira urumva guteranya n'isi tukayitemuka irya aha morero bararebye none bagifungura itorero baravuze batuko byasa kose nitugenda tugafungura cace yacu Zion yose mu gihugu hose aha ma branch ya Zion yose ari turahita twigarura natwe dufungure amashami yacu ahwanye n'izina ry'itorero ryabo hanyuma ariko uwo Imana yahamagaye bayaramuhamagaye Imana yaramuhamagaye bo barihamagara urumva Gitwaza arahamagawe bo barihamagara ahubwo bagombaga kumenya bagaca bugufi bakamwe batirira mu bye ya poso Imana yaraguhamagaye nawe uraduhamagara none bwo Imana yaguhamagaye ko duhamagara duhe kumwitero duhe kumwitero wawe hanyuma natwe urumva twabamwe turashaka kuba intumwa abandi turashaka turaba bishop ariko duhe kumwitero ibyo ntibabikoze ahubwo bakoze icyo bita kwigumura kwivumbura no gusenya no kubiba amacakubiri mwitoro rya Zion Temple bamwe numvise barimo no kubihuza babo bati yose ibi komeje kugenda mu manza mu nyiko by'abapasteri none biratangiye bigeze no kuri Gitwaza urumva Gitwaza rero aremewe urumva Gitwaza ni itoro rya Zion Temple aho riherereye hose haba mu Rwanda mu mahanga muremewe kwera ko urukiko ubucamanza bw'urukiko rwisumbuye rw'akarere ka Gasabo rumaze gukorana ubushishozi bukitegereza bukareba neza bwasanze ikirego cyabo kidafite ishingiro kidakwiriye guhabwa agaciro ngo gikomeze ngo harimo ingingo ivuga ngo keretse niba hari ibindi bimenyetso bitandukanye nibyo mwagaragarije urukiko barabifite ntabyo bafite oya none nta wamenye ntabwo abafata ngo uhita uvuga ngo ntabyo bafite ushobora gusanga ibyo bari bagaragaje niba byateshwa gaciro ariko ugasanga ariko muvunyi ufite umugore warashatse cyangwa nturashaka warashatse uyu munsi wa none umugore wawe akwivumbuyeho mwarasezeranye mu mategeko no mu itorero uyu munsi umugore akwivumbuyeho akajya gushaka undi mugabo rwarwo rukamunanira bizwi neza ko yataye urugo akajya gushaka undi mugabo yagaruka akavuga ngo umugabo wanjye nisubiyeho ndagarutse tubane ese wewe wari wabona ipusi yaraye mu gasozi butakitabaye intuwe mbo noneho rero ipusi yaraye mu gasozi nyine wa mugani wawe ucyabaye intuwe inkoko yaraye hanze mucyabaye intwari rero urumva icyo gihe ntabwo abantu bavuye muri za abantu batwihangane tubasabye imbabazi ku ijambo muvunyi yatangije ariko nta nubwo byiza icyaha ahubwo aba bantu ntabwo barebye kure iyo bareba kure bari kwifata ku mavuta aya mavuta ya Apotre Gitwaza iyo bayifataho yari kubageza kure ubu uyu munsi wa none bataye agaciro ibirego byabo nta gaciro bifite aho bajya hose umva habe nampa keretse niba hari ibindi bimenyetso bitandukanye n'ibyo batanze nabwo kandi batangira urubanza bushyashya mu mizi kuko urubanza rwasomwe ruvuga ko amagarama yatanzwe ashyirwa mu isanduku ya leta ntari mugomba kuyasubizwa wabyumvise aho ndiho Jean Paul ajya avuga ijambo rivuga ngo hapo natinye hapo natinye mu giswari cyuzuye baravuga ngo hapo ni meogopa aho ndatinye none reka mbaze nkubaze niki abantu bose barimo kwibaza ejo bundi yongwe agize gutya nawe arafunzwe arimo gushinjwa ibyerekeranye n'ubwo bwambuzi cyangwa se ubushukanye ibintu nk'ibyo ngibyo byose birimo ibyo kwihesha ikintu cy'undi hajemo uburiganya uyu munsi abo bapasiteri nabo bagarutse barimo gushinja Gitwaza turaza gufata iyi shusho
nyakuri mu bantu twemeraga nk'abashumba none ari mwebwe twari turimo tugenda turebera ibyerekeranye n'agakiza iby'ubushumba rero Yesu yarafunzwe Yesu yajyanywe mu rukiko na Apotre Gitwaza kujya mu rukiko ntabwo ari ikibazo niba Yesu yagiye mu rukiko Apotre Gitwaza kujya mu rukiko cyangwa abashumba kujya mu rukiko ntabwo ari ikibazo ahubwo ikibazo ese cyajyana mu rukiko ni ukuri cyangwa ni ikinyoma ni nk'ibyo rero rubonye kuri Gitwaza kuri zayo ni kuri authentique wa Rubanza ministries bibaye imbeho ntabwo bibaye ukuri ubu bacyuye umunyu mbese ahubwo se barawucyuye bacyuye imbeho Bwana pastor bose ko bajya muri bataratu bari bishyizemo kugira ngo baze gutanga ikirego. Bagiye gufatwa gute muri societe noneho? Baramwaye. Baramwaye. None se barafatwa bate nyine. Eh. None se uyu reze ntutsinde urumva nyine urihangana. Eh. Ubwo ubigihari ntibakira abamembe bazaho ni tempo nta nubwo biyumva habe na mba no mbese mu yandi mgambo bakeneye kongera gukizwa bagasubira hasi bagapfukama bakajya kugasambi noneho uyobowe n'umwuka w'Imana akegera Apotre Gitwaza akabimusaba kavuga ati ndifuza kuba memba wa authentique world ministries kandi mu gihe bari bafite ijambo rikomeye muri authentique bari bafite rikomeye yari ku munsi byataye agaciro waguha amahirwe yo guhura nabo ko ari bataratu bicaye ahantu hamwe ahubwo bati uyu munsi wanone tugeneye ko ari wowe bagenera ijambo bano bagabo wabagira iki ari gihe wa rero bagenera ijambo nababwira ngo ibyemejwe n'ukiko rwisumbuye rw'akare ka Gasabo kuko bibiri iravuga ngo tugandukire abatuyobora mu kirundi baravuga ngo tugandukira abatuganza noneho rero bibiri kongera kavuga ngo kuko ari nta mutwara utwarira inkota ubusa noneho ijambo rikongera kavuga ngo urashaka kudatinya umutware kora ibyiza urashaka gutinya umutware kora ibyaha niba ushaka gutinya umutware ukora ibyaha ariko niba ushaka kudatinya umutware ukora ibyiza ubu rero bo barabakirisitu none uyu munsi wa none urabona ntabwo basubira muri zayo ni tempo watu bakujeho eh bakuye ku matorero yabo baraza kuza gufatwa gutaho basengeraga amatorero bari bashumbye nyine urumva bifuje erega buriya urabona muri uyu murimo w'Imana haraba harabye Imana yahamagaye bahamagara abandi hari nabihamagaye urumva rero iyo umuntu yahamagawe akora imuhamagara uwo muhamagaye iyo umukozi agiye mu kazi ava mu rugo agiye gushaka akazi akagakora n'umutima wiwe wose ntabwo akora kureba amasaha ngo arebe umushahara ngo arebe iki oya iyo ugiye mu kazi ugakora neza ukagandukira umuyobozi w'akazi kubera ko niwe ukuyobora arakuyobora nawe itariki yageze ukamuyoboresha kumwishyuza noneho rusasa ni byiza yuko abakristo tugomba gukora ibyo Kristo ashaka ariko iyo ntakoze ibinyuranya n'ibyo biri ijambo ry'Imana rivuga aho ni ukuvuga ngo aba yamaze kubundi urumverega umusore yaciye umugani aravuga ngo mavi ya zamani hayanuke noneho mu kinyarwanda tubigira mu kinyarwanda haravuze ngo amase ya kera ntakinuka cyangwa se umunyarwanda akavuga ngo amase ya kera ntagiho mu rutaro wabyumvise neza kera rero ko umuntu yatangiraga itorero ntabwo uyu munsi wa none ariko umuntu yaza avuga ngo abyuke mu gitondo ajye kubomora iriya nzu ngo agiye gushyiramo ngo atangizemo minisiteri ngo atangizemo itoro ubu ntibikunda kera abantu bakoraga n'igishitingi ry'itente bagatangira caci ariko uyu munsi wa none amabwiriza isuku hari icyo amategeko amabwiriza y'igihugu adusaba kugira ngo dukore ibintu byiza dusengere ahantu heza niba Imana ari yera niba Imana ari Imana ishoboye byose ni Imana rero igomba gusengerwa ahantu hazima kandi heza rero uyu munsi wa none inama nabagira abo ngabo nuko uyu munsi wa none bagura ubutaka bunini buteganywa n'itegeko rya RGB hanyuma bagende bakomeze ya ministeri yabo bagaragariza RGB bati twebwe turaba Seve yacu twahoze turaba none uyu munsi wa none turifuza gufungura ministeri nshasha yivuga butumwa twakuze ntabwo tukibarizwe kwa Gitwaza twakuze ahubwo none icyo nasaba Apotre Gitwaza aba bantu azabahe rekomandasiyo avuga ko bari abakristo ba authentique world ministries none uyu munsi bakuze babaye abana abasezerera amahoro ariko kubijyanye ubu cyitwa authentique cyitwa iki mama hamya authentique nago bazaba bagihamanya nayo oya ntayo gusa hari cyo bita recommendation ariko nanone urebye Gitwaza ashobora ku Apotre ashobora kutayibaha kubera ko ntabwo bahavuye ku neza abantu bamutwaye mu nyiko yewe nkura nari nzi yuko umuntu kirandutse mu rwanda ariko bura nkubwire usibye umuntu bw'Imana nkubwize ukuri Imana ishoboye byose nta kimana idashoboye ariko umuntu wakujyanye mu nyiko akakugeza mu nyiko ni imbabazi z'Imana ntago wowe wamuha imbabazi
oya imbabazi ugomba kuzitanga ariko kandi hari cyo bita kurutanga ese kuro ubu muna gutwaye mu rukiko ukagira umugisha ukamutsinda wakongera kwicara naye mugasangira kirahure reka nkubwire ahubwo uticaranye nuwo watsinze mu rukiko wabukoza amakosa Oya si ukumukina hejuru oya ntabwo ari ukumukina hejuru ugomba kuvuga ati rero buriya imana yarahabaye niba imana yarabanye nanjye nyiyegereza tubane mu mahoro neza cyane mukabana mu mahoro mukanezerwa mukaba umuntu umwe neza kuko turi umuryango baza wumve umunsi umwe umuntu yabajije undi atari ku bundi uri mu muryango wo kwandi ati ndo mu muryango w'abanyarwanda ubwo surumva taramurangije no mu muryango w'abanyarwanda nta muntu utagira umuryango akomokamo ariko noneho turi umuryango umwe w'abanyarwanda bivuze ngo nubwo babagiranye mu nkigo kuriya kubabarira wabishaka kutabishaka ubugomba kubaho imbabazi ziruta ibitambo zikabyishima hejuru ariko kandi umuntu ashobora kugusaba imbabazi cyangwa nawe umutima ukababarira wa muntu ataranagusaba imbabazi ukavuga wowe ubwawe mu mutima we kuko imana yo mwijuru ubwayo iba yamaze kubona niki kigenderewe ugomba kubukora imbabazi rero ziruta ibitambo zikabyishima hejuru nimo muraducanganyishije twebwe abayoboke b'amatorero yanyu kuko mu gitondo turabyuka tubaha tuti hari ahantu niho umuntu ajya honyine ariko rero tugire tuve ku rukiko rw'abandi ariko turwacu se turwacu turabyemerewe ntacyo tujya aho ibiganiro bibera izindi gahunda zihakorerwa ntacyo bitwa urabona hari abantu bashobora kuba baza kuba baje kumva gusomerwa imaze z'abantu babo bakarangara itangazamakuru ubwo nawe yabaze atazi icyamuzanye ari cyane yingezeho oya gutsa dushimira ubutabera oya bawitonze kundirisha gatoya none se ubutabera ndi kugira ngo dushimira ubutabera mu Rwanda urasobanutse ubwo turawushimira ahubwo nimana kugira niba muraducanganyisha twebwe tuyoboka amatora yanyu tumeze nk'abantu bajya bumva kugurite ariko se warite kundirisha gatoya nimba wayonye hari nimba tugiye mu rwego rw'ubugenza cyane urwego rw'abanyarwanda nta kibazo nta kitwaye none se twaje kubabwiriza hano tuzabaze mu nsengero tubabwiriza reka dusoze ku kibazo cyanyuma ariko se wowe tugire tutaza nta kibazo reka ikibazo cyanyuma dusoherezaho njyewe mu gitondo nabyuka nkumva pibwite ahubwo ariko se waretse gato kwa kabiri tuzajya kwa yongwe nta kibazo kwa kabiri tuzagaruka kuri urukiko tuje kumva urubanza rwa yongwe ntacyo bitwaye reka rero reka icyaje twaza tugisoreze kuri iki na ubwiye ngo ngiye nkura numvaga ukumva radio imwe imira gufata pibwite kavuga ngo sima igezweho ni yingiye mu gitondo kongera uwo mwega bwe abanyarwanda ngo sima igezweho ni yingiye tuzafata iki tureke iki ko byose ari mwebwe mu bitubwira twebwe niba tuza gushaka gakiza mu matoro yanyu tukaba tubona ari mwebwe murimo guteza imvururu muri sosiyete tuzaza kuza gura tujye kugara ku muryango ka RPF inkotanya ro hirya tubariho dukora ikiganiro oya tuzaza ni goro abantu tuzaza politike ni bini politike yes reka shimira abantu bose badukuri cyangwa aba ku rugendo TV ya kaza TV Rwanda imano TV Siri TV babwire ngaho twa twibereye hangaha ni irusororo twabwire ngo ubutabera bw'u Rwanda ni ntama namakemwa